I
Dusabem Manushobora byose gora witeka wagennye ko umukiza wacu yigira umuntu akabambwa ku musaraba kugira ngo wereke imbaga ya muntu urugero rw'iyoroshye igomba gukurikiza turakwinginze uduhe gukurikiza urugero rw'iyumanganye bwe mu babare maze tuzashobore gusangira ikuzo ry'izuka rye Wema bana mugategekana mu bwa Roho Mutagatifu ukubiye barabisimburana iteka somo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi dore amagambo y'umugaragu w'Uhoraho nyagasani Uhoraho yampaye ururimi ambwira icyo mvuga kugira ngo menye kuramira uwarushye buri gitondo arankangura akanyigisha gutega amatwi nk'abigishwa nyagasani Uhoraho yanzibuye amatwi nanjye sinabyangira ndese sinatezuka nategeye umugongo abankubitaga imisaya yanyu nyitegeza abamfuraga ubwanwa uruhanga rwanjye sinaruhisha abantukaga bancira mu maso cyakora nyagasani Uhoraho arantabara agatuma ibitutsi bitanshi intege uruhanga rwanjye ndarukomeza nk'ibuye kandi nzi ko hazakorwa n'ikimwaro iryo ni ijambo ry'Imana Thank you.
isomo yo mu ibaruwa mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyafilipi. Bavandimwe, Kristo Yesu nubwo yari afite imimerere imwe n'Imana ntiyagundiriye kureshya nayo, ahubwo yihinduye ubusabusa yigira nk'umugaragu, maze mu migirire ye agaragaza ko ari umuntu. Nuko ahamariye kwishushanya n'abantu, yicisha bugufi kurushaho, yemera kumvira, ageza aho gupfa, apfiriye ndetse ku musaraba. Nicyo cyatumye Imana imukuza, imuha izina risumbya ayandi yose, kugira ngo nibamara kumva izina rya Yesu bose bamupfukamire mu ijuru, ku isi n'ikuzimu, kandi indimi zose zamamaze ko Yesu Kristo ari we Nyagasani. Beheshe Imana sikuzo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Visita vita et fecit redemptionem prebisuet. Exit cornus arutis nobis, in domo David pueris suvi. Ububabare bw'umwami wacu Yesu Kristo,
uko bwanditswe na Matayo. Muri icyo gihe nuko Yesu ajyana n'abantu yitwa Getsemani, maze abwira abigishwa be ati, nimube mwicaye aha umwanya ngiye hariya gusenga. Ajyana na Petero na bene Zebedeyi bombi, atangira kugira agahinda n'ishavu. Nuko arababwira ati, umutima wanjye ufite ishavu byo gupfa, nimugumaha kandi mube maso hamwe nanjye. Hanyuma yigira imbere gato agwa yubitse amaso asenga agira ati, Data, niba bishoboka iyi nkongoro ice kure yanjye, nyamara niba uko ngiye nshaka ahubwo wibuka wowe ushaka. Agaruka ku bigishwa be maze asanga basinziriye, nuko abwira Petero ati, nibyo byawe ntiwashoboye kuba maso hamwe nanjye isaha imwe, nimube maso kandi mwambaze kugira ngo mutaza kugwa mu gishuko. Umutima w'umuntu ugire haranira ibyiza, naho umubiri ugire intege nke. Arongera ajya kwambaza ubwa kabiri agira ati, Data, niba inkongoro idashobora guhita ntayinyoyeho, icyo ushaka nigikorwe. Hanyuma agarutse asanga nanone basinziriye, uko amaso yabo yararemerewe, arabihorera maze yongera kujya kwambaza ubwa gatatu asubira muri ya magambo ati, hanyuma asanga abigishwa be arababwira ati, noneho nimusinzire muruhuke, dore isaha irageze umwana w'umuntu agiye gushyirwa mu maboko y'abanyabyaha. Nimuhaguruke tugende, dore untanga ari hafi. Akivuga ibyo, Yuda umwe muri ba cumi na babiri atunguka, aherekejwe n'abantu benshi bitwaje inkota n'ibibando, boherejwe n'abatware n'abahereza bitambo n'abakuru b'umuryango.
Umugamba nyari yari wabahaye ikimenyetso ati uwonza guhobera nka musoma arabariwe mumufate maza ako kanya yegera Yesu ati ndakuramutsa mwigisha nuko aramusoma naho Yesu aramubwira ati cuti kori cyakuzanye nuko baratambuka basingira Yesu baramufata nibwo umwe mu bari kumwe na Yesu akuye inkota ye ayikubita umugaragu w'umuhereza bitamo amucugutwi nuko Yesu aramubwira ati subiza inkota yawe mu rwubati kuko abarwanisha inkota bose bazicishwa inkota ubona ko ntashobora gutabaza data akamamura kakanya imitwe irenze cumi n'ibiri y'abamarayika ariko si byanditswe ko ari uko bigomba kumera byazarangira bite ubwo nyine Yesu abwira rubanda ati mwaje n'inkota n'ibibando kumfata nkaho ndi gisambo nyamara buri munsi nayo nicaye mu ngoro ntimwamfata ariko ibyo byose byabereye kugira ngo ibyanditswe n'abahanuzi byuzuzwe nuko abigishwa be baramutererana bose barahunga abari bafashe Yesu bamujyana kwa Kayifa umuhereza bitambo aho abigisha amategeko n'abakuru b'umuryango bari bateraniye Petero yari yamukurikiye yitaruye kugera ku ngoro y'umuhereza bitambo mukuru arinjira yicarana n'abagaragu bo mu rugo ashaka kumenya amaherezo abatware b'abahereza bitambo n'inama nkuru yose bashakaga ibyo bahimira Yesu ngo bamwicishe ariko ntibabibona nubwo abashinja b'inyoma baja ari benshi nyuma haza babiri bati uyu muntu yaravuze ati shobora gusenya ingoro y'Imana maze nkongera kuyubaka mu minsi itatu nuko umuhereza bitambo mukuru arahaguruka aramubwira ati kunyanya usubiza ku byo bakurega ariko Yesu aricecekera
umuhereza bitambo mukuru aramubwira ati murayije imani horaho ngutubwire niburi kristu umwana w'imana yesu aramusubiza ati wabyivugiye jonje kandi nkwerurire kuva muzabona umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ushobora byose kandaje kubicu byo mu kirere nuko umuhereza bitambo mukuru ashishimura imyambaro ye ati atutsi mana abagabo turacyabakeneye wohiki dore noneho mwiyumviye kwa tutsi mana murabibona mute baramusubiza bati bamucira mu maso bamukubita ibipfunsi abandi bakamukubita inshyi bavuga bati naho ubwo Petero yaricaye hanze mu rugo umuja aragera aramubwira ati ariko wakanira imbere ya bose ati sinundi cyo ushaka kuvuga igihe yerekeye ku irembo undi muja aramubona abwira abantu baraho ati nuko yongera kubihakanisha indahiro ati sinzi uwo muntu bimaze akanya abaraho baregera babwira Petero ati koko na woro wabo nimvugo yawe irakugaragaza noneho atangira gutukana no gucurikanya amagambo n'indahiro ati uwo muntu ntabwo muzi ako kanya isakirabika nuko Petero yibuka ijambo Yesu yari yamubwiye ati isakitarabika urabunyihakanye gatatu nuko asohoka arira n'ishavu igitondo gitangaje abatware b'abahereza bitambo bose abakuru b'umuryango bajya inama yo kwicisha Yesu bamaze kumuboha baramushorera bamushyira Pilato wari umutware mukuru w'igihugu Yuda wari wamugambaniye abonye ko bamuciriye urubanza rwo gupfa agarurira abatware b'abahereza bitambo
n'abakuru b'umuryango bya biceri 30 bya feza arababwira ati nacumuye nanga amaraso atagira inenge baramusubiza bati bidutwaye iki ni wowe uzigorerwa nuko bya biceri abijugunya imbere y'ingoro avaho ajya kwimanika abatware b'abahereza mbo bifata bya biceri baravugana bati ntibikwiye kuyashyiraho mwe nituro kuko ari ikiguzi cy'amaraso nuko bamaze kujya inama babigura umurima w'umubumbyi ngo bajye bawuhambama bagenzi nicyo gituma uwo murima wiswe kugeza ubu murima w'amaraso nuko huzuzwa iby'umuhanuzi Yeremiya yavuze ati bakiri ibiceri 30 bya feza ari byo kiguzi cy'uwagurishijwe n'abana b'Isirayeli kandi babitanga ku murima w'umubumbyi nk'uko nyagasani yabitegetse Yesu ahagarara imbere y'umutware mukuru w'igihugu umutware aramubaza ati ni wowe mwami w'Abayahudi Yesu aravuga ati urabyi abatware b'abahereza bitambo n'abakuru b'umuryango bamurega byinshi ariko we ntiyagira icyo asubiza nuko Pilato aramubaza ati ntiwumve ibyo byose bagushinja nuko ntiyagira ijambo na rimwe amusubiza umutware biramutangaza cyane uri munsi mukuru umutware yari yaramenyereye kurekurira rubanda imfungwa imwe bishakiye ubwo hari imfungwa y'igihangange yitwaga Barabasi Pilato abwira rubanda rwakoranye ati uwo mushaka ko mbarekurira ni nde Barabasi cyangwa Yesu bita Kristo kandi bari bazi ko bamumweguriye bitewe n'ishyari igihe yicaye acimanza umugore amutumaho ati ntiwishyire mu by'iyo ntungane kuko naraye ndose byinshi mbishi byambabaje mbitewe nawe ariko abatware b'abahereza bitambo n'abakuru b'umuryango bemeza rubanda ko basaba Barabasi nuko Yesu bakamwicisha nuko rero umutware yongera kubaza ati muri abo bombi uwo mushaka ko mbarekurira ni uwuhe
kumusubiza bati Barabasi. Pirato arababwira ati naho se Yesu bita Kristo mugenze ne bose barasubiza bati na bambwe weye ati ikibi yakoze se nikihe ariko barushaho gusakuza bati na bambwe nuko Pilato abonye ko ntacyo byungura ahubwo urusaku rwiyongera afata amazi akarabira imbere ya rubanda avuga ati ndi umwere w'ayo maraso muzigorerwe rubanda rwose rurasubiza ruti amaraso yaraduhame twe n'abana bacu nuko abegurira Barabasi naho Yesu amaze kumukubitisha ibiboko aramubegurira ngo abambwe ku musaraba nuko abasirikare b'umutware mukuru bajyana Yesu mu gikari cy'ingoro bamukomanyiriza igombaniro ryose baramwambura bamwambika igishura gitukura nuko bamushyira ku mutwe ikizingo babohesheje amahwa bamufatisha n'urubingo mu kiganza cy'iburyo bagatera ivi imbere ye bakamushungera bavuga bati turakuramya mwami w'Abayahudi nuko bakamuvundereza amacandwe bagafata rwa rubingo bakarumukubita mu mutwe bamaze kumukwena bamwambura cya gishura bamwambika imyambaro ye maze bamujyana kumubamba basohotse bahura n'umunyasireni witwa Simoni bamuhatira gutwara umusaraba wa Yesu bageza n'uwitwa Gorogota bikavuga ku kibihanga bamuha divayi ivanze n'indurwengwa nkwe asomyeho yanga kuyinywa bamaze kumubamba bigabanya imyambaro ye bayifindiyeho nuko baricaraho baramurinda hejuru y'umutwe we bahashyira urubaho rwanditseho icyazize ngo uyu ni Yesu umwami w'Abayahudi nuko abambuzi babiri babambanywe nawe umwe iburyo undi bumoso abahisi bakamutuka bazunguza umutwe bavuga bati wowe wose nyingoro y'Imana ukongera kuyubaka
niburumwa nawe mana mazo manoke kumusaraba abatware babahereza bitambo nabo bakamuseka nabigisha amategeko n'abakuru b'umuryango bati yakijije abandi none nashoboye kwikiza ubwe harya ngo n'umwami wa Isirayeli ngaho namanuke ku musaraba tumwemere yiringiye Imana nimukize rero nibimukunze kuko yavuze ati ndi umwana w'Imana n'abambuzi babambanywe nawe bakamukwena kuva ku isaha ya gatandatu kugeza ku isaha ya cyenda hacura umwijima ku isi yose ahagana ku isaha ya cyenda Yesu avuga mu ijwi riranguruye ati Eri Eri Rama Sabakhtani bivuga ngo mana yanjye mana yanjye icyatumye untererana n'iki bamwe baraho bamwumvise baravuga bati aratabaza Eliya ako kanya umwe muri bo yiruka ajya gufata icyangwe akivika muri divayi rura maze agitunga ku rubingo aramuhereza ngo hanywe ariko abandi baramubwira bati reka turebe niba Eliya aza kumukiza Yesu yongera kurangurura ijwi cyane nuparaca ni imibiri y'abatagatifu benshi bapfuye irazuka Yesu amaze kuzuka bava mu mva zabo bajya mu murwa mutagatifu biyereka benshi umutegeka hamwe n'abasirikare be barindanaga Yesu babonye umutingito w'isi n'ibyari bibaye bagira ubwoba bwinshi baravuga bati uyu koko
benshi bareberaga kure abona bari bakurikiye Yesu kuva mu Galileya bamukorera barimo Maria Magdalena na Maria nyina wa Yakobo na Yosefu na nyina wa Benezebeteyi bombi bugorobye haza umuntu w'umukire w'i Arimatiya witwaga Yosefu nawe akaba yari umwigishwa wa Yesu asanga Pilato amusaba umurambo wa Yesu nuko Pilato ategeka ko bawumuha Yosefu ajyana umurambo wa Yesu awushyira mu myenda myiza maze awurambika mu mva yaricukuye mu rutare hanyuma akingisha ibuye rinini umuryango w'imva aragenda bavandimwe tuzirikane kuri ububabare n'urupfu bya Nyagasani kuba muntu yaremwa agira igishuko cyo gushaka kungana n'Imana kuba nk'Imana no kuba yayisumba ndetse ahora ashaka kuyihinyuza no kumva ko nta kimurusha ashobora kubaho yumva ashobora kubaho no gukora ibye yigenga adakeneye kugengwa n'Imana nibyo byabaye ku munara wa Babeli abantu bashaka kwereka Imana ko nabari abagabo turabibona mu by'abantu rimwe na rimwe bakora no mu byemezo bafata mu buzima bwabo bihinyuza Imana kuva ku bakurambere bacu rero Adamu na Eva Imana yari yarabatonesheje ntacyo babuze ariko bagira igishuko bararengwa bashaka kuba nk'Imana ngo bigenge bakore icyo bashaka n'uko bashaka bigomeka ku Mana niyo mpamvu rero intumwa y'Imana itakirwa n'ab'isi kuko isi ihinyuza Imana ikayigomekaho bigatuma rero intumwa Imana yohereza mu bisi batayakira kuva kera nk'uko twumvise mu isomo rya mbere umuhanuzi utotezwa kubera kugeza ku bantu ubutumwa bw'Imana bubasaba guhinduka aho kubwakira bakamutoteza bakamugira umwanzi Nyagasani yatumye umuhanuzi guhumuriza kuramira no gukiza abantu bababaye bihebye kubera ko bari kure y'Imana ariko Imana mu mpuhwe zayo igashaka kubakiza uyu muhanuzi rero agira ati Nyagasani Uhoraho yampaye ururimi ambwira icyo mvuga kugira ngo menye kuramira uwarushye buri gitondo arankangura akanyigisha gutega amatwi nk'abiyigishwa kuvuga ngo ibyo avuga ntabwo ari ibye aravuga ikimana imutumye kubwira abantu agatega n'amatwi kugira ngo ashobore kumva ikibazo cyabo n'ububabare bwabo
abunuko abihuza n'ubutumwa Imana imuhaye kubagezaho. Abandimwe gutega amatwi ni ikintu gikenewe cyane muri iki gihe cyacu. Tumaze iminsi dusaba abarezi mu mashuri n'ababunganira cyane cyane abiyeguriye Imana kujya bafata umwanya bagatega amatwi abana. Bagatega amatwi abana, abana bafite byinshi bibaremerera bikabakomeretsa, cyane cyane nk'iyo babona ababyeyi babo mu rugo, papa na mama bafitanye amakimbirane ari induru, umwana biramukomeretsa kuko akunda papa, agakunda na mama, agakunda ko baba bari hamwe mu rukundo. Iyo rero baryana, umwana biramwica, biramubabaza. Ababyeyi bakajya amahane yabo ntibamenye ko bari mu kugirira nabi umwana, ko bimugiraho ingaruka zikomeye zirenze ubushobozi bwe nk'umwana kubyakira. Niyo mpamvu rero gutega amatwi abana ari ngombwa no kubaramira. N'abakuru abantu bakenera kubatega amatwi, ariko kwakira umukiro w'Imana n'ihumure bisaba kumva ijambo ry'Imana, gutega amatwi Imana no kumva ijambo ryayo no kuryakira. Umuntu agakora icyo Imana imusaba, akemera Imana ko imuyobora mu nzira zayo. N'abangaga kwakira ubutumwa, muhanuzi agerageza kubatega amatwi ngo amenye ububabare bwabo, amenye aho babara, abereke inzira yabageza ku mukiro. Abadashaka guhinduka baramurwanya bakamutoteza, niho agira ati: nategeye umugongo abankubita, imisaya yanjye nyitegeza abamfura ubwanwa, uruhanga rwanjye sinaruhisha abantukaga bancira mu maso. Intumwa y'Imana rero, intungane y'Imana, ntabwo ishobora kwakirwa n'ab'isi bigometse ku Mana. Cyokoze ibyo byose ntabwo bimuca intege, ntabwo bimuca intege kuko yizeye Imana. Umuhanuzi Izayi nubwo yavugaga ibiriho, cyane cyane ko umuryango wa Isirayeli wari uri mu bunyago, mu buhungiro, baratotezwaga n'abanyamahanga kuko babategekaga kuramya ibigirwamana Abayisraheli bakanga, ibi rero bakabizira. Nubwo ibyo yavugaga hari ibyari biriho, ariko yanahanuraga ububabare bwa Yesu Kristo twumvise. Uyu mwaka turazirikana ububabare bwa Yesu Kristo nk'uko bwanditswe na Mutagatifu Matayo. Buri mwanditsi w'ivanjiri agira ibintu bimwe na bimwe by'umwihariko dusangiwe abandi batavuze. Matayo niwe wenyine utubwira umubare w'amafaranga yatanzwe ngo Yesu, ngo Yuda agurishe Yesu, ibiceri mirongo itatu nicyo cyari igiciro cyemejwe n'itegeko ryo kugurisha umucakara. Iyo cyari igiciro cyo kugura umucakara cyangwa kumugurisha. Birebe bitwereka ukuntu Yesu bashatse kumutesha agaciro ku buryo bubabaje. Yesu yemeye kugera kuri wa muntu ubabaye kurusha abandi, kuri wa muntu wateshejwe agaciro, kugira ngo bose abashyikire ashobore kubakiza. Yemeye kwicisha bugufi kugera ku mucakara. Mucakara twe ntidushobora kubyumva, kuko umucakara yabaga ari nk'itungo. Uko ufite itungo ukaba warigurisha, ihene cyangwa inka, ukaba warikoresha icyo ushatse ntawakubaza, ni nako n'umucakara yari ameze. Baraciririkanyaga mu kugurisha umucakara ari umuntu nka shebuja.
amafaranga Yuda nawe yaje kubura amahoro yumva yakoze amahano yagiye ibintu yabikoze agira ngo abone udufaranga ariko asanga yahemutse bikomeye abura amahoro arayabasubiza nabo barayanga bayaguramo umurima wo guhambamo abagenzi baguye ku nzira ngaho nyirijuru n'isi muremyi w'ijuru n'isi icyaha cya muntu cyamugejeje Yuda nawe biramurenga Yuda ntabwo yari yaramenye urukundo n'impuhwe z'Imana aho kugira ngo yicuze asaba Imana imbabazi ariyahura nawe yiya ku buzima kubera kwiheba no kutamenya urukundo rw'Imana kenshi abantu bagera habi ariko ikibabaje ugasanga ntabwo bazi urukundo Imana ibakunda ngo abe yakwigarura yakire imbabazi z'Imana yigorore n'Imana agira amahoro Matayo nanone niwe wenyine utubwira ukuntu umugore wa Pilato umuvangiri umugore wa Pilato naye yinjiye mu rubanza rwa Yesu umugore wa Pilato yari yabuze amahoro mu nzozi yari yagize niko gutuma ku mugabo ati uramenye ntucire urubanza uriya muntu ararengana inzozi nabonye zambujije amahoro ariko Pilato nyine kubera ko yarengeraga inyungu ze agatinya na nuko ubutegetsi bwe bushobora kubuhungabanya aremera aramutanga ikintu kigaragara mu bubabare n'urupfu bya Yesu kandi gikwiye natwe ko tubonamo ubutumwa n'inyigisho ububabare butwereka ko biratangaje kubona abantu bari hafi ya Yesu bakagombye no kumumenya kurusha abandi batamwegereye nibo basa n'abahumye amaso batamubona Yuda wamugambaniye ngo abone udufaranga inda nini ikoresha abantu amahano bakavuga ibyo batemera bagakora ibyo batemera cyangwa se bigayitse kubera inda nini no gushaka amaronko na Yuda rero nicyo cyamubayeho umuntu wari umwigishwa wa Yesu bya hafi ndetse ari umunyakigega wa Yesu aba ari we urenga agurisha Yesu aramugambanira Abayahudi nabo bari bafite ubumenyi mu byanditswe bitagatifu abahanuzi na Musa nibo batabonaga Yesu ko ari umwana w'Imana umukiza Mesiya abahanuzi bahanuye mu gihe babantu basa naho ari kure ya Yesu ubundi batamufiteho ubumenyi aribo bavuga batari kuri ya muntu ararengana umugore wa Pilato mu Romani kazi w'umunyamahanga niwe uvuga ati nyamara ndabona uriya muntu arengana uramenye rwose amaraso ye ntazatubarweho Pilato yari amaze kubyumva ariko agira ubwoba ashaka kurengera inyungu ze z'ubutegetsi ariko nawe arakaraba ati aya maraso ntazambarweho abona abantu bari kure ya Yesu ariko ubona ko bafite urumuri rw'ukuri igihe Yesu apfuye ku musaraba umusirikare w'umuromani wari mu bategetswe kubamba Yesu yaravuze ati uyu muntu koko yari umwana w'Imana abo ni abantu bari kure ya Yesu Kristu mu gihe Abayahudi bakagombye kumumenya batanze n'amafaranga kugira ngo imva ya Yesu bayirinde ataza kugira abatwara umurambo we azutse batanga ruswa ku bazamu kugira ngo bataza kuvuga uko byagenze ibyo byose bigaragaza umuntu
kwanga kwakira ukuri abona azi kubera kwanga guhinduka bavandimwe rero ukwiyemera gushobora gutuma n'abantu bari hafi cyane basenga bari mu kiliziya ndetse no mu nzego z'ubuyobozi mu kiliziya kwiyemera gushobora gutuma abantu bahuma amaso ntibemera ukuri kwa Yesu Kristo bakaba bamuhemukira bamurwanya ibi rero bidusaba twese guca bugufi tukamenya ko turi abanyantege nke gutega amatwi ijambo ry'Imana ritumurukira gusenga no kugendera hamwe mu kiliziya kugira ngo tworoherereho mutagatifu atuyobore mu nzira y'ubutungane nyagasani Yezu nabane namwe bavandimwe rero muhaguruke twamamaze ukwemera kwacu nemera kw'Imana ari imwe
bavandimwe dutakambira imana kugira ngo itabare abantu bose bakijijwe n'amaraso y'umwana wayo Tu rogu tot
Nyagasani turakwinginze abo umwana wawe yemeye gusangira nabo ubabare n'urupfu ubakure mu byaha byabo maze ubakize ku bwa Yesu Kristo umwami wacu.
bavandimwe nimusabe kugira ngo iki gitambo cyanye nacyo cyanyu nyine imana dacobora byose nagasani girira ibabara ry'umwana wawe ukinege impuhwe zawe zitube hafi nubwo tutazikesha ibikorwa byacu tuzihabwe n'imbabazi zawe biturutse ku gitambo kitagereranywa cy'umwana wawe ubaho agategeka iteka ryose nyagasani Yezu nabane namwe imitima yanyu ni ugucira iby'ijuru dushimire nyagasani imana yacu ni koko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani dawe nyir'ubutagatifu mana ishobora byose ugahora witeka kuba kristu mwami wacu wewe wemeye gupfira abagome kandi ari umuziranenge akemera gucirwa urubanza rw'akarengane mu kigwi cy'abanyabyaha urupfu rwe twaruhanagaye rwaduhamaguye ibyaha byacu izuka rye riturongera ubutungane kubwa kristu umwami wacu nicyo gitumye twifatanya n'abamarayika tukakwamamaza twizihiwe mu ijwi riranguruye tuvuga ubudahwema tuti
wakora nyir'ubutagatifu nyagasani ukaba n'ibisoko y'ubutungane bwose none duterana imbere yawe twifatanyije na kiliziya yose kuri uyu munsi w'intangiriro y'icyumweru kugira ngo duhimbaze wa munsi muhire Kristo yazutseho akava mu bapfuye maze ukamukuza umwicaza iburyo bwawe none rero mubyeyi wacu turagusaba tumwisunze gusakaza roho wawe kuri aya maturo maze yatagatifuze kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo umwami wacu igihe yari agiye gabiza ububabare n'urupfu ku bushake bwe yafashe umugati arashimira arawumanyura nuko awuhereza abigishwa be yavuga ati nimwakire maze muryeho mwese iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nk'uko yari amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira nuko yohereza abigishwa be yavuga ati nimwakire maze munyweho mwese ingi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye Mucunguzi wacu gusingizwa Nere nyagasani mugihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye tuberwa no gushengerera tukaguhereza amaturo kandi turakwinginga twiroheje twebwe basangira umubiri n'amaraso bya Kristo Roho Mutagatifu duhuze twunge ubumwe nyagasani wibuke kiliziya yawe yogiye ku isi hose maze uyihe guhora ijya mbere mu rukundo hamwe na papa wacu Francisco umwepiskopi wacu Antoni Kardinali Kambanda n'abatorewe umurimo wa ritari bose nyagasani wibuke kandi abayoboke bawe dusabira uyu munsi by'umwihariko Emendori Kagabo Martin Munyankaka Drosera Wambaye Stefania wa Maria n'abana babo Vincent Nyamurinda Pascal Munyampirwa Joseph Habimana Jean Habimana Therese Bampire François Mutwe w'ingabo Mathieu Gasana Alice Gasana Edouard Nkurikinka Joseph Nzabakurikiza n'abana bo mu muryango we
Marie Thérèse Dusingizimana warabahamagaye ubakura kuri iyi si, maze ubwo bunze umwe n'umwana wawe mu rupfu rumeze nk'urwe, ubahe no kumwishushanya mu izuka rye. Wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka, hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufitiye impuhwe, maze ubakirire mu rumuri ruguturukaho. Turakwinginze ngo natwe twese tugirire impuhwe, maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka, hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muhire w'Imana, na Yosefu mutagatifu umugabo we, n'intumwa zawe ntagatifu, na mutagatifu Mikayire, n'abandi batagatifu bose bakunyuze uko ibihe byagiye bisimburana. Nuko hamwe nabo tuzagusingize tukurata ku bwa Yesu Kristu umwana wawe. Dawe man shobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo byose ubishyikirizwa na Kristu ukabihabwa mwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amen. Kuko twabwirijwe n'Umukiza akanabidutegeka kandi ubwo akabitwigisha itinyutse kuvuga tuti dawuri mu ijuru agasani turakwinginze udukize ibyago byose ibihe turi mu bisakaze mamahoro impuhwe zawe ziturengere zidukize icyaha cyose ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje ya mizero mahire n'ukuza k'Umukiza wacu Yesu Kristu. Nyagasani Yesu Kristu wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu
ahubwo uhite kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe y'amahoro kandi ibumbire mu bumwe wubaho ugategeka iteka ryose nimugire iteka amahoro ya nyagasani nimwifurizanye amahoro ahirwa abatumiwe ku meza nyagasani dore intama w'imana dore ukiza ibyaha by'abantu sinkwiriye kwakwinjira mutima wanjye ariko ubw'ijambo rimwe gusa mbone gukira mbi n'amaraso bya kristu biturinde bizatugeze mu bugingo bw'iteka Thank you.
nyagasani turakwambaza twiyoroheje twebwe bamaze guhemburwa n'Ukaristiya ntagatifu ubwo waduhereye mu rupfu rw'umwana wawe ingabire yo kwizera ibyo twemera duhere no mu izuka rye kuzagera mu ngoma y'ijuru turangamiye kubwa Kristo umwami wacu mwicare gato ugira ngo mumfashe dushimire umubyeyi wacu umushumba wacu umaze kuduturira igitambo gitagatifu maze rero nkuko ejo bundi nabibibukijije twinjiye mu cyumweru gitagatifu twinjiranamo na Yesu tuzirikana ububabare bwe bwamugejeje ku rupfu ndetse urupfu rwo ku musaraba kubera urukundo yadukunze no kumvira se akunda cyane nabonye rero hari abantu bakumbuye kubyina kandi mu muco wacu iyo turi mu bihe nk'ibi nta wubyina mube mwihanganye no muri iki cyumweru gitagatifu hanyuma kuri Pasika ndetse na nyuma y'icyunamo tuzabone gucinya umudiho duhimbaza izuka ndabashimiye hanyuma rero itangazo rindi mfite ni rimwe ni ryerekeranye n'iki cyumweru gitagatifu ejo kuwa mbere kuwa kabiri kugeza kuwa gatatu misa zizajya ziba uko bisanzwe saa 12 n'igice za mu gitondo na saa 6:15 ariko guhera kuwa kane bizahinduka nk'uko mubizi tuzaba dutangiye iminsi y'inyabutatu mitagatifu iminsi mitagatifu y'inyabutatu Triduum Pascal uko gahunda uteye rero muri diyoseze yose hazaba misi imwe y'amavuta mesi kirisimari iyoborwa n'umushumba wa diyoseze ikazaba isa 3:30 kuwa kane nabwo abasaserdoti bazasubira mu masezerano nubwo ari umunsi w'akazi muzaze muri benshi kugira ngo twifatanye muri icyo gitambo cy'Ukarisitiya kuri uwo wa kane mutagatifu isa 12 hazaba misa y'iremwa ry'Ukarisitiya ariko yo izaba mu paruwasi yose muri paruwasi yacu rero by'umwihariko ni paruwasi katedrali tuzaba dufite amahirwe muri iyo minsi yose kuzaturirwa igitambo niyo mihango mitagatifu ikayoborwa n'umushumba wacu muzaze twifatanye muri iryo sengesho rikomeye saa 12 z'umugoroba kuwa kane nibwo hari misa iremwa ry'Ukarisitiya kuwa gatanu murabizi nta misa ibaho hazaba imihango mitagatifu y'ububabare bwa Nyagasani izatangira isa 9 ni kuri konji muzaze muri benshi uzaba ari n'umunsi wahuye no gutangira icyunamo kuwa gatandatu kuri Pasika mu gitaramo cya Pasika kizatangira isa 1 z'ijoro nacyo kizayoborwa n'umushumba wacu nk'uko nabibabwiye ku cyumweru hazaba misa kuri Pasika nk'uko zisanzwe ziba ku cyumweru ku masaha ziberaho ndaza no gucisha itangazo kuri za mbuga nkoranyambaga duhuriraho nka paruwasi kugira ngo ibyo mvuze mwongere mwibukiranye icyitonderwa ariko muzi ko tugira dusenga mu ndimi eshatu Igifaransa Ikinyarwanda n'Icyongereza
muri iyo minsi yose navuze misa z'imigoroba iyo mihango yose izajibera mu Kinyarwanda izajibera hano muri katedrali mu Gifaransa iyo minsi yose kuva kuwa kane kugera kuwa gatandatu izajibera muri lycée Notre Dame abasenga mu Cyongereza izajibera muri Sera hariya kuri peage iryo tangaza naryo muraza kuribona ku mbuga zanyu muri gitambo cy'Ukaristiya kandi twifatanyije n'umuryango ushimira Imana ibyizi bakorera buri gihe twifatanyije n'undi muryango ushimira Imana ibyiza yakoreye umubyeyi wabo mu myaka 80 amabaza avutse tumwifurije anniversaire nziza hari n'umukristo ushimira Imana nawe ibyizeho uri mukorera murakoze ndabashimiye twagira ngo dusabe umugisha umushumba wacu mukomeze kugira icyumweru gitagatifu cyiza Nyagasani Yezu namanena amwe Nyagasani Imana Data nyinimuwe wabahaye urugero rw'urukundo ruhebuje mu ibabara ry'umwana we ukinege nabahe kurongera ingabire itagereranywa y'umugisha we mu byo mukorera ba Imana n'abantu kugira ngo mwebwe bemera ko mwakijijwe urupfu rw'iteka mubikesha umwana w'ikinege witanze hano ku isi muronke ingabire y'ubugingo buzahora w'iteka maze nimukurikiza inyigisho ze z'ukwicisha bugufi muzasangire nawe ikuzo ry'izuka ushobora byose nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nimujyana amahoro ya Kristo
twongere kubashimira rero mwese abari badukurikiye hano twari muri paruwasi katedrali ya Saint Michel aho twarimo dukurikirana rero misa y'icyumweru cya mashami ni icyumweru kibanziriza icyumweru cya Pasika umunsi wa mashami rero uko mwabikurikiranye ni igitambo cya misa cyabwo na nyiricyubahiro none kardinali Kambanda aho mwakurikirana kuri Pacis TV kuri Canal Plus mudukurikira ku murongo wa 389 mwadukurikiraga kandi kuri YouTube aho twitwa Pacis TV Katoliki Church Rwanda twabonye ubutumwa butandukanye uburyo abakristo bitabiriye uyu munsi hanyuma mu nyigisho ikomeye cyane nyiricyubahiro none kardinali Kambanda yahaye abitabiriye iyi misa akaba yabibukije kwita ku bandi cyane kuruta uko twiyitaho ni nyigisho ikomeye cyane irimo n'igisobanuro gikomeye hanyuma kandi muri iki gitambo cy'Ukaristiya akaba hatangarijwemo gahunda yuko iyi minsi ikurikira izajya igenda ndabashimiye cyane rero aho mwari hirya no hino mudukurikiye mbibutsa ko Pacis TV ibafasha gukurikira gahunda zitandukanye aho muri hirya no hino mukaba mu rero mudukurikira kuri YouTube mukora subscribe kugira ngo mujye mubasha gukurikira gahunda zacu umunsi ku munsi ndabashimiye equipe technique twari kumwe hano rero muri Cathedral Saint Michel Liliane ikuze yari kuri kamera ya mbere Anita Mutuminka yari kuri kamera ya kabiri Claude Habimana yari kuri technique hanyuma genitwa nibishaka Jean Baptiste tubifurize rero gukomeza kugira icyumweru kiza cy'amashami no kwitegura Pasika n'umutima utunganye Nyagasani neza komeza abane namwe rero mukurikirana ibiganiro bya Pacis TV tukaba dusubije antenne abari hariya iremera kuri Jean Baptiste.